Umugabo yaje hano mu masaha ya mu gitondo. Agace turimo njye ntago nkazi. Turi i Burundi muri Afurika, mayiro 200 uvuye mu majyepfo y'u Rwanda. Uvuye mu majyepfo y'u Rwanda niho turi. Turi i Burundi mama we. Mubonye u Rwanda uretse uzurebe ngo harashya. Gusa mbabwira, iyi filime yakinwe kera, ndetse ibiri buvugirwemo ntabwo ari nako ndaza kubabwira. Umugabo ari kumanuka, hari abo yagonze, hari abo yagonze. Turi i Burundi. Mbare bavandimwe, mbabare, ni Abarundi. Bakureyo imbunda. Gwe gwe gwe, tunga imbunda. Ndakwingize muvandimwe, ndagusabye, ni ukuri ndishyura ibyo nangije, ndishyura ibyo nangije. Tugende mwana, arabagonze. Rwa mukinga wicaho ikimodoka cyikoreye ibintu. Ni Abarundi nsuhuza, Abarundi bari i Burundi mudukurikiye nonaha, cyane cyane aho mfite amashami. Aho harimo Kanyosha, hari imbere y'Interbank mafite ishami. Mu bikarito bataye bagize gutya, hari icyo bibagiwe gutwara. Arabagonze, hari igikarito kimwe gitakaye. Turi i Burundi. Ahandi mfite ishami i Burundi ni Ngozi, mu isoko rikuru rya Ngozi, umuryango wa munani. Abantu bari i Ngozi ndabasuhuje. Umugabo yarebye abantu agonze, hari kimwe mu gikarito bari batwaye mu modoka gitakaye hano. Icyo gikarito kirimo iki? Uretse uzure ngo filime iraryoha. Kureba mu bikarito biri hano, babona hatarimo zahabu, nkaba nsindiye imari. Harimo imipanga. Agonze imodoka y'abantu bikoreye imipanga. Iyi mipanga bayijyanye hehe? Tugane kuri ambasade y'u Burundi Bujumbura.